bagabanye kudukubita kuko hari igihe uburi no ku rubaraza rwawe bakubona bakaguza kugukubita ku rubaraza rwawe kandi ubu ushobora kujya guhahira nko hakurigiriya ugatindayo gatoya urukona kisoka ririrere wagaruka gasanga hano muhanda bawufunze kivyambaye umvuye guhahira kurya na majwi y'abamwe umuturage bo mu murenge wa Karenge mu karere ka Rwamagana aho bavuga ko bari gukubitwa n'itsindira ry'abantu biganjemo abanyerondo ngo babaziza ko batinze mu isoko gusa ngo bagasanga bidakwiye ko bakubitwa ahubwo ko ubuyobozi bukwiye gushaka ubundi buryo bwakoreshwa mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ngo badahutajwe bagabanye kudukubita kuko hari igihe uburi no ku rubaraza rwawe bakubona bakaguza kugukubita ku rubaraza rwawe nk'ejo bwo nibaye badukubitiye hariya ngo nuko turi kureba umuntu bakubita hano ku cyuma ari hasya kandi yarayi mazinga ataha hari n'undi muntu bakubita hano mu isoko avuye muri botike ye yari bagiyemo kasike agiye gutora kasike ayambaye bahita mukubita inshi na kasike irahuka ikubita hasi hari n'undi mubyeyi warimo wanura acuruza inyanya no mu isoko bamukubita inshi batitaye kahetse n'uruhinja ashobora kujishuka rukagwa hasi ubabwiye rwose bavugishe bajye bavugisha umunwa ibintu by'inshi babireke noneho ikijyanye no gukura abantu mu isoko niho wenda usanga haraje imbogamizi cyane kandi ubu ushobora kujya guhahira nko hakurigiriya ugatindayo gatoya urukona kisoka ririrere wagaruka gasanga hano muhanda bawufunze kivyambaye umvuye guhahira kurya ndaza ngeze hano barambwiye ngo ninsubira inyuma ese ko inzira inkyura ari yingiyi ubwo nasanze abanyarwanda harimo bariyeri ya buri mugoroba ntabwo bakwiriye gukubitwa kuko hari ikibazo ureba gihari ari nacyo usanga ku binyamakuru henshi muri kiriho muri ino minsi hari gahunda yabayeho yo gufasha abantu batishoboye noneho hari ikintu kijyanye n'imibereho hari ukumva uburyo umuntu usanga ari mbeho ndamuke mbese akaba abara icyo arayariye uwo muntu ntago azaguma mu rugo nta kintu afite byanga bikunze kuza ku muhanda bameze nko kwiyahura akenshi usanga bahagaze nta n'akazi bafite ariko ari ukuvuga ati wenda ndabona umuntu makaraka ko kumwikorera akantu wenda ahashye utuntu twinshi nkamugereza akantu kuko akenshi usanga ari abantu bakoraga akazi k'ubukarani nyine ni nk'abantu baba batembera mu muhanda ntacyo bagiye gukora ibwo iyo biyamye bakanga kumva nyine bacisha akanyafuri ko byagake nagari cyane cyo kugira ngo babakangare kujya ntabwo mbishyigikiye ariko nanone hari igihe umuntu umubwira yakanga kumva ukagira ukashiraho igitsure nyine kugira ngo bumve ibyo babwira ibyo ari byo kandi ibyo babwira ni ukuri ariko ni ukuvuga ngo mbona bidakwiye kuko buriya ufite uburyo ushobora kuba wabwiramo umuntu akumva ubuyobozi bw'umurenge wa Karenge buhakana ibivugwa n'aba baturage aho buvuga ko nta muturage urakubita ngo kuko nta n'uwaje kubiregera ntagwabira Valence ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karenge w'umusigiri yabidutangarije ku murongo wa telefone ntabakubitwa ahubwo wenda kubakangurira ngo bazinge kare urumva iyo umucuruzi acuruza kumubwira ngo zinga saa cyenda utahe saa kumi n'imwe uvuye aho wenda yateganya kugeza saa yine saa tanu ntabwo bimushimisha ariko gukubitwa ko ntawe ubakubita ko ntawe urandegera ntawe kuri kurimo kabisa kuko ni ikipe nini tuba dukorera hamwe ko ntawe ndabona yakubisa abantu leta y'u rwanda ikomeje ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 aho abaturage bashishikarizwa kuguma mu rugo birinda ingendo za hato na hato zitari ngombwa aba baturage bo mu murenge wa Karenge bo bavuga ko ingendo zo kujya gushaka ndetse no gucuruza ibiribwa ku isoko bubahiriza amabwiriza yashyizweho gusa ngo bababazwa nuko bakubitwa mu gihe basabwa gusubira mu ngo zabo mu buryo babona ko budakwiye Yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.